Imana ituramukijeho yego dushimiye abayobozi ba gahunda bongeye kuturongera uyu mwanya dushimiye n'abo dutaramanye bose babyutse kugira ngo tutaramire Imana binyuze mu mpano zitandukanye z'abantu turabashimiye dushimiye abamaze kudusengera ego dushimiye abaturirimbiye cyane cyane Pasiteri Kamushoshi n'umukecuru impano yanyu izifasha cyane cyane njewe azaba umuzinirwa tegera indirimbo zanyu iyo mpano muzayikomeze kugeza byenda muvuye mu mubiri irafasha cyane ego dutanze pole nkuko bamaze kubivuga abantu benshi ababo umuvandimwe Pasteur Sebikabu ego umuvandimwe Ngomirakiza twarabanye twariganye twarakoranye twagiraga ngo tubihanganishe ikiza shaba Kristo nuko iyo umwakuwemo turabantu turababara amarangamutima yacu akorwaho ariko mu cyimbo cyo gucika intege icyo bidufasha nuko byongera kutwibutsa yuko turi mu rugendo kuko twibagirwa buri munsi ariko iyo umwadukuwemo zubati urya harya ejo ni jewe urya ndi mu rugendo ariko kandi yuko tuzi iyo tuye tuja aho gushika intege bikatwongerera ibyiringiro uranumva Bora Bora yakatise mama uze yazamura nazamure dushororana yego yego konekisiyo ari kandagarutse sinzi ko Aimable hari kugira ngo dufatikanye gusoma nanone turasoma ndo harihari ego yadufasha nabonye ejo abanguka atahari undi muntu usoma ataba adategwa yadufasha Aimable yaba hari ntawuhari undi muntu yadufasha usoma adategwa turasoma mu ba Filipi ibice bibiri umurongo wa gatatu kugeza ku cumi na rimwe Filipi ibice bibiri umurongo wa gatatu kugeza ku cumi n'umwe Filipi ibice bibiri umurongo wa gatatu kugeza ku cumi n'umwe aravuga ngo ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari ahubwo mwicishe bugufi mu mitima umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa ahubwo azirikane n'abandi mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yisiga ubusa ajyana akamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu arayo ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe nuko abo nkunda nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira uretse igihe mpari gusa ahubwo cyane cyane ntahari
muba ariko musohoza agakiza kanyu mutinya muhinda imishitsi kuko Imana ari yo. Amen. Asoma mu Baroma 12 bice 12 umurongo wa gatatu ugeze ku wa gatanu. Abaroma 12 umurongo wa gatatu ugeze ku wa gatanu. Salamusena rya Yesu aravuga ngo ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari ahubwo mutekereze mwitonze kuko Imana yageneye umuntu wese kwizera kuko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe natwe niko turi kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo umuntu wese ni urugingo rwa mugenzi we. Amen. Amen. 15 kugeza kuri 18 ibyo bice 12 urasimba umurongo wa 15 kugeza kuri 18. Yego. Nishimane n'abishima murirane n'abarira muhuze imitima ntimukararikire ibikomeye ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje ntimukiyite abanyabwenge ntimukiture umuntu inabi yabagiriye mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza niba bishoboka mu bwanyu ruhande mubane n'abantu bose mubane amahoro n'abantu bose. Amen. Amen. Abakorosayi ibice 3 umurongo w'12 ugeze ku 14. Abakorosayi ibice 3 umurongo w'12 ugeze ku 14. Abakorosayi ibice 3 umurongo w'12 ugeze ku 14. Aravuga ngo nuko nk'uko bikwiye intore z'Imana zera kandi zikundwa mwambare umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyo apfa n'undi nk'uko umwami wacu yabababariye aba ariko namwe mubabarirana ariko ibigeretse kuri ibyo byose mwambare urukundo kuko ari rwo murunga wo gutungana rwose. Amen. Amen. Rangiriza muri Matayo ibice 5 umurongo 1 wa 7 gusa. Igitabo cya Matayo ibice 5 umurongo wa 7. Matayo ibice 5 umurongo wa 7 haravuga ngo hahirwa abanyambabazi kuko ari bo bazazigirirwa. Amen. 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 Amagambo tugiye kuganira arasa nayo umuvandimwe ngo mbambe umuvandimwe Dr. Ndakize yatuganiriye ubushize ubundi buryo bwo gukorera Imana. Ariko ntiturava mu magambo twavuze y'umuryango ejo twavuze yuko imiryango dufite si twe twayiremeye n'Imana yaduhaye imiryango kandi yiduha ntabwo ari ukugira ngo yuzuze isi gusa ko ari ukugira ngo umugambi wayo ugerweho. Ariko tuvuga yuko uwo mugambi Satani wurwanya buri gihe mu kuwurwanya irwanya imiryango yacu inyuze nk'ibikoresho kugira ngo yuzuze umugambi w'Imana. Yego. Tuvuga yuko inzu ni nka umuryango ni nk'inzikinziki ngindani iyo umuntu uri indani adakinguye ngo akureho kari uri hanze ntashobora kwinjira. Yego. Rero niko
bimere iyo Satani aje kudutera anyura mumwe mu muryango kugira ngo amukingurire yinjire asenye umuryango. Uko byagenze kuri Eva yakuye ikare Satani arinjira anyaga umugambi w'Imana Imana yashize kuri uriya muryango. Bituma Yesu Kristo agaruka kugira ngo asubize imiryango yacu mu mugambi wayo. Ego. Tuvuga yuko kugira ngo urwo rugamba Satani aduteza turuhagarare mu neza dusabwe kuyambura ingeso za kamere twambare Kristo. Yego. Twambare n'intwaro z'Imana zose kugira ngo tubashe kurwana tudasindwa n'uburiganya bwa Satani. Uyu munsi twifuje kuvuga hejuru umuntu aremye mu bice bitatu. Yego. Igice cy'umwuka, igice cy'ubugingo n'igice cy'umubiri. Ababyumva mu Gifaransa neza ni esprit, âme et corps. Yego. Igice kimwe cy'ubugingo ariyo esprit, gifite ibice bitatu, gifite ibitekerezo, gifite amarangamutima, gifite n'ubushake. Turavuga hejuru y'igice kimwe muri ibyo, igice cy'amarangamutima. Yego. Kuko agakiza nak'umuntu kandi umuntu agizwe n'ibyo bice byose, agakiza gafite kagenda gakiza ukuntu Satani yagoretse ari ibitekerezo, ari amarangamutima, ari ubushake, niko gakiza. Yesu Kristo hano ku isi muri ministeri yiwe yigishije mu buryo butatu. Yego. Yakoresheje amagambo, yari afite amagambo y'Imana, ari isezerano rishya, ari isezerano rya kera. Urebye hariya yagiye mu butayu, Satani amugerageza, yabaye intambara y'amagambo y'Imana. Na Satani yakoreshaga amagambo y'Imana, Yesu Kristo akagenda ayagarura amusubiza amagambo y'Imana kugeza amunesheje. Bivuge yuko yari azi ibyanditswe byera, ariko nanone Satani arabizi nawe. Yego. Icyo adashoboye gusa ni ugukora icyo bivuga, ariko Satani arabizi. Nanone igice cya kabiri cya ministeri ya Kristo cyagizwe n'imirimo yagiye akora. Yego. Imirimo yagiye akora, akiza abarwayi, agaburira abashonje, azura abapfuye, izo n'izindi nyigisho zagize ministeri ye. Yego. Icyo cya gatatu tuza kuvugaho ni ubuzima bwiwe. Uburyo yabayeho. Yego. Imyitwarire yiwe, ubuzima bwiwe bwabaye nanone inyigisho. Kandi kenshi tureba amagambo y'Imana niyo dusoma, niyo tuganira, niyo turwana, twubaha, dukurikiza. Nanone tureba ibyo Yesu Kristo yakoze hano ku isi, kuko yasize avuze ngo ibi nkora muzakora ibirenzeho. Twifuza gukora ibitangaza biriya byose Yesu Kristo yakoze. Yego. Ariko ni gakeya dutinda kuko yari ku buzima bwiwe. Yego. Kugira ngo tumwige ubuzima bwiwe uko yabayeho, nk'uko twavuze ngo ari ikindi cyigisho, tubashe kubaho nk'uko yabayeho. Amagambo turayashobora. Yego. Kuganira ubutumwa bwiza, impano turazigira. Ariko ubuzima bwe ukuntu yabayeho. Yego. Nk'umwana w'umuntu. Ni gakeya dutwara umwanya wo kubyigana. Yego. Kuko dusaba ngo duhinduke, twambare Kristo, nibyo twavuze ejo. Ariko rero uko kwambara ni ukugira kamere yiwe. Yego. Tunigana uko yagenze.
nicyo gituma Pawulo yavuze ngo mugere ikirenge mu cyanje kuko nanje nkigera mu cya Kristo. Ego. Hari umwanya w'amagambo ariko hari umwanya nanone wo kwiga uko Yesu yabaye kugira ngo tubashe kukwiga. Twari tumaze kuvuga yuko tuvuga hejuru ya kiriya gice kigize umuntu cy'amarangamutima. Ego. Abantu bize iby'umuntu kumenya umuntu ndavuga bize za psikoloji kubabyumva na cyane cyane abantu bize iby'uburezi pedagoji bavuga yuko umuntu avukana iki gikeneye kugaburirwa urukundo bikora ku marangamutima yiwe. Ego. Nanone icyo kigega kiba gikeneye kugira ngo gikorweho kigaburirwe amarangamutima yiwe amere neza abe amarangamutima meza nuko agomba kugaburirwa urukundo. Nanone si ibyo gusa, hariya muri Edeni umwana w'umuntu yatakaje agaciro. Umwana w'umuntu aba akeneye kugira ngo muzagaburirwa agarubirwe n'amagambo amuhesha agaciro. Ego. Ibyo bintu byombi iyo bibuze umuntu aramugara. Ego. Kandi kubazi kubyumva cyane bihera umwana akiri mu nda. Burya aba ari umuntu wumva. Ego. Kuko afatanye na nyina, iyo nyina babaye umwana arababa. Nicyo gituma bitari byiza gukomeretsa amarangamutima y'umubyeyi utwaye cyangwa se umubyeyi gusa. Ego. Kuko bigira ingaruka ku mwana cyane. Abantu benshi babizi baguma babwira umwana ukiri mu nda, bakamubwira amagambo meza, bakamuririmbira, burya abayumva n'umuntu n'ubugingo. Yego. Ubugingo bwa nyina yuko bufatanye n'ubw'umwana binyuze mu munyonyo, amarangamutima ya nyina agaburira amarangamutima y'umwana. Rero nanone iyo amaze kuvuka uwo mwana mu myaka itatu itondeka. Ego. Si igihe gusa cyo kumugaburira no kumwoza, ariko n'igihe kandi ubuzima bwiwe buba bukeneye kugaburirwa amarangamutima meza, kumugaburira urukundo ngo yuzure urukundo affection yiwe ibe nishi ku babyeyi. Ibyo biryo by'urukundo twavuze yuko ingobyi ayiriramwo ni igihe aba akiri mu mura, ariko cyane igihe aje mu muryango. Ego. Tukagaburira amarangamutima yiwe ibintu byiza, amagambo meza, uturirimbo twiza, kumwegera, kumukoraho. Ego. Yesu Kristo hano ku isi nk'umuremyi ibyo bintu yari abizi cyane. Yego. Ziriya ntumwa ziwe yafashe yarazegereye abana nazo. Ntabwo yari ananiwe kuvuga ngo baze bahura abigishe bakore imirimo niyo mara batandukana umwe aje ukwiwe. Ariko bose uwo yari kahamagara yari kamubwira ngo nkurikira. Yego. Bakajyana, bakiriranwa, bakararana, bagasangira. Burya kwari ukugira ngo abanze abakurure, abanze agaburira amarangamutima yabo begerane. Yego. Mbere yo kubigisha iby'ubwami bw'ijuru yabanje kubagarura amarangamutima yabo aregerana, barabana, baratangira nk'abantu mbere yo kubabwira iby'ubwami bw'ijuru. Nicyo gituma yari yahamagaye 70 bamwe baragenda asigarana n'abariya 12, nuko amarangamutima yabo yari yamwegereye.
Yego. yari yayagaburiye babasha kwegera aho hanzu kenshi tuza tuhacurika tuza tunanirwa kugaburira amarangamutima y'abana bacu twamara tukabisha ijambo ry'Imana tutabiyegereje yego tukababwira amagambo asharira tukabigizayo titubiyegereza ariko twamara umwana nkaragutinya ngo ngwino dusenge burya ntibishoboka ntibyakunda amarangamutima yiwe ntiwabanje kuyagaburira ngo abashe kukwegera yego njewe uyu ubabwira ayo makosa nayaguyemo ni nacyo gituma mbaye ngira ngo abakeye barera ntibakazagwe muri ayo makosa nari umugabo cyangwa se ndi umugabo urya wita ku rugo rwiwe mu buryo buhagije yego ndi kumwe n'umudamu nubwo tutari kumwe ndabyo twaganiriye nari kugira isoni zo kubesha wa mugabo umenya uko bimeze kugeza muri depo y'ibiryo yego umenya icyo umwana akennye n'icyo nyina akennye n'igihe twanyuze mu buzima bwa gipagani turi abasinzi ahubwo icyo gihe nicyo kintu nicyo nabikoragaho neza cyane yego bwaba ubusinzi bwo gukoresha ibintu bimwe ukunda ukabikora cyane ntube wanyura waba ufite imodoka ntube wanyura ku kintu cyose cy'ikiryo cyiza yego ibyo bintu narabikoraga kwita ku bana abana kubigisha koga kubigisha gutwara ikinga bakiri bato bakura imyaka 15 bakiga imodoka kubajana ku maresitora ibyo narabikoraga mu buryo bwinshi buhagije ariko ngo ndangize mbima amarangamutima yanjye yego kagira ngo ibyo biryo birahagije kuko kubafata neza kurabahagije naza ntaba umuntu uremereye urya uza abana bagahunga bakaja mu byumba yego nimba umwana umuhamagaye kera azi ko hari ikibazo nimba atari n'ikibazo ugiye kumuheza inama z'amagambo aremereye yego ubwo nkagira ngo niko kubategura ngo babe abantu bafite akamaro mu buzima bw'ejo uko nafataga abana niko nafataga n'umudamu yego umuntu usharira cyane ariko ibyo bindi nkabikora yego aho ngo bije imbere nsanga abana bose barampunze ndetse baranangomera nkuko iyo utagaburiye amarangamutima y'umwana turacyari mu ijambo ry'imana ndimubwire ngo twagiye hirya yego nzaba mpayinganisha iyo utagaburiye amarangamutima y'umwana igihe umbwiye kumwigisha imana ataruzi yego ayikureberamo aravuga ati uyu mugabo wanigisha ni ukuvuga ngo imana imeze nkawe iyi mana ahaye avuga ntwaye ayivuga uko atameze yego nicyo gituma rero tugomba gucira bugufi abana bacu tukagaburira amarangamutima yabo n'abadamu bacu yego icyo gihe biza bidufasha kugira ngo n'igihe tuza kubabwira iby'umwuka babyumve cyane yuko mu buryo bw'umubiri ruriya rugingo imana yatanze rutuma twishima tubabara twagize icyo turugaburira ugize ngo urebe Yesu Kristo hariya yakundaga uko bivuga yakundaga abigishwa batatu yego Yohana Petero na Yakobo ariko ugize ngo urebe abo nitegereje cyane ni Petero na Yohana Yakobo sinabashe kubona amarangamutima yiwe uko yari ateye yego Petero na Yohana bari abanyamarangamutima bari abantu bo hasi boroheje Petero ni ukugira gutya yavuga ijambo mu mwanya akaba yavuze iridasa naryo
yego agatahura ngo Yesu ari umwana w'Imana byananiye abandi ariko mu mwanya Yesu yavuga iby'umugambi we kuje i Yerusalemu nturu ukorwa ntukaje hari ba Yohana yasanze umuntu yabatiza ngo abwira Yesu ati hari umuntu nkeneye kumuguza turamuguza nkarabatiza kandi ntiyemeye kuzana natwe yego ngo babime inzira yo gucira i Samariya dusenge tumanura umuriro batwike urumva na marangamutima yabo bari abanyantegeke mu marangamutima yego ariko abo bose Yesu yagiye abagarura amenya kubana nabo amen ngaye mutegereze Yuda uko yari ateye nishakira inyungu ziwe iwiba ariko Yesu amenya kubana nawe amenya uburyo ari agaturira amarangamutima yiwe bije bikugera ku mwanya wa nyuma abo bantu bose tuza tubagira Bibiliya itubwira yuko tutagomba kubabaza abana bacu yego umwana aba agifite amarangamutima yoroheje yo hasi yego ni nako Bibiliya yita abadamu bacu turi abantu batandukanye abagabo n'abagore mu miterere na Bibiliya irabivuga yuko ari biremwa by'ibinyentege nkeya abadamu ni ukugira gutya impundu zikaba ziravuze iyo habaye ikintu cyiza yego ubwo byahinduka kera marira nibo bagiye kurira imbaraga z'abantu nizo ntege nke zabo yego hari imbaraga z'ababyeyi ni mu marangamutima niho bigaragaza imbaraga zabo kandi n'intege nke zabo niho ziba abagabo nabo imbaraga zabo ziba mu bitekerezo yego ariko kandi ni naho intege nke zabo ziba kugira ngo umugabo akwemerere ikintu ni ukubanza kugishyira mu bitekerezo ngo abanza abyumva abone kwemera yego nicyo gituma no kwizera kugenda guhura n'ibibazo tegereze Mariya hariya bamubwira ngo azatwara inda y'umwuka wera yose bizagenda gute ngo bafe kumubwira yuko imbaraga z'umwuka wera zizamanuka kuri we ngo bibe uko ushaka mana yego ngo bibere umugaragu wawe ngo nk'uko ushaka ariko umuntu utabategera hariya ukuntu Yesu ahamagara Gideoni Imana ihamagara Gideoni ngo aje kurwanya Abamidiyani yego akamweza ikimenyetso Gideoni akagishyira mu bwenge agasaba ikindi kimenyetso akagishyira mu bwenge agasaba ikindi kimenyetso buriya ni ibitekerezo niho imbaraga z'abagabo ziba yego iyo nagendesheje umugore inama ukamubwira ati iki kintu kimeze gutya na gutya kurabona twagira gute nimba ari abagore bose ariko uwanje ntaza guheza umwanya wo kuganira ngo mutekere icyo yumva ahita asubiza aho kandi ugasanga nibyo yego ariko utatumvishije ntafata umwanya wo kugira ngo mubanze mutekereze rimwe namubwiye ibintu by'undi mwaka ngo isino ngo ibintu by'undi mwaka ngo uravuga ngo tubikore bisabye gutegura yuko aremye mu marangamutima icyo yumva cumvira akagisubirizaho nta mwanya wo gutekereza bijamo yego rero arya marangamutima asabye kugaburirwa kugira ngo adakomereka yego abana cyangwa se abadamu Bibiliya ifata gutyo rero natwe amarangamutima turayagira nicyo gituma aya magambo yose twasomye yavuze guca bugufi yego yavuze kwihanganirana ukuntu gukora ku marangamutima y'undi ni ukumuzamurira agace kumweza agaciro no gukora ku nyungu ziwe kugira ngo abashe kukwegera
icyo kintu ngira ngo ubwoko bwacu ntitukize. Ego. Nubwo nivuze ariko abantu benshi usanga ari abantu bakakaye batazi gukora ku marangamutima y'abandi. Amarangamutima y'umuntu akorwa ku myanya ku bihe mwagiranye byiza. Ego. Ku magambo wamubwiye amuhesha agaciro. Ku mpano wamuhaye. Ego. Nibyo bizamura amarangamutima yiwe. Cyane. None wamara kuzamura amarangamutima wiwe, ikindi cyose umubwira acumva vuba cyane. Aho mbitahuriye bivuye mu bwenge n'aho mbitahuriye bivuye mu ijambo ry'Imana. Ego. Mfite umwana w'umukobwa w'umuherezi afite imyaka 14, uwo ni umuntu dukina tugatera umupira imikino yose ashoboye kumva tukayikina, ego, ukazamura amarangamutima yiwe akaba inshuti yawe. Ego. Nibyo musaba byo mu ijambo ry'Imana abyumva cyane kandi agakenera kubikora kugira ngo akumereshe neza. Yego. Yari yaje kuturamutsa Kinshasa aja muri retraite, bituma avuka ubwa kabiri, ariko ibyo byose ari ukugira ngo akumva vuba cyane icyo umubwiye. Narimo mvuga ngo nimba inyigisho zacu n'umuco wacu bitaraduhaye gukora ku marangamutima y'abandi, ego, tugende duhindure. Ego. Abagifite kurera bayimabla abana bato, mugende muhindure, muze mukora ku marangamutima y'abana. Icyo gihe numusaba ko mufunga iminsi itatu azabyumva. Ego. Abafite abadamu mureke duhindure tuve muri bwa buyobozi bw'igitugu. Imana yategetse kubaka umuryango ishyiramo ikintu cy'ubuyobozi ngo umugaba w'umutwe yubakwe. Ishyiramo nanone ikintu cy'urukundo ngo nawe wa mugabo akunde umugore wiwe. Yego. Uko ayoboye adafite urukundo yakwitwaza bwa buyobozi agasenya amarangamutima ya wa muntu. Yego. Nuko umuryango utohaba nta buyobozi. Imana ni umuyobozi, yagize umugabo umuyobozi, ariko nanone kugira ngo ayobore neza agomba kuyobora akunze wa muntu ufite amaranga, ufite intege nke mu marangamutima. Hari ibintu ndimo ndavuga cyane ku by'imico y'iwacu, hari ibintu biza bishaka kumera nk'amafuti. Ababyeyi aza guhisha amarangamutima yiwe agashaka ngo yatahure kandi ukore ibyo yifuza. Ego. Noneho twebwe natwe abagabo bafite iyi mico y'iwacu, umugabo akagurisha icyo atekereza. Noneho wasanga mwishanye hakabura ibintu byo kuzuzanya, uyu ntakubwiye icyo akunze ngo ugikore. Ego. Nawe ukamuhisha amarangamutima yawe. Nicyo gituma umugabo aza akenera guhindura mu bikorwa, ariko ntiyokubwira ngo natsinzwe aha nakoze amakosa mbabarira duhindure buri. Burya ntuguhaye ukora ku marangamutima y'undi. Yego. Twari tuvuze yuko Yesu Kristo yafashe umwanya uhagije wo kubana n'abanyeshuri biwe ngo abanze agaburira amarangamutima yabo. Yego. Abanyeshuri biwe bari bafite intambara nazo nk'abantu. Baramwimiraga, bari bumvise babonye ubutegetsi, ntibari bazi ko azorekera ku butegetsi bw'ijuru gusa, bari bazi ko bahabwa ubutegetsi. Bashimira abandi bantu ngo ntibagere kuri Yesu. Yego. Barangiza nabo bonyine bagasaba bakarwana, bashaka kumwegera cyane, bashaka kuvuga ngo aribo bazafata umwanya wa mbere. Nibo hari yababwiraga ngo umuntu ushaka kuba mukuru ahinduke mutoya. Yego. Abanza amanuke akore ku marangamutima y'abandi.
umuntu uja kwikorera umuzigo azabanza akamanuka umuzigo akaja munsi y'umuzigo akabona kuwikorera. Yego. Iyo dushatse kwikorera imitwaro y'abanyantenge nke twe tugomba kubanza kumanuka munsi ya ngo ntiyatinye yiyambuye icubahiro ciwe. Yego. Aramanuka ahinduka umuntu, ndetse umuntu w'umugaragu ngo yemera gupfa urupfu rubi rw'umusaraba. Yego. Muzareba abantu bose Yesu yabashe kubana nabo bari abanyantege nkeya abenshi, abarwayi, ego, abashonje, ego, abigijwe yo, ego, aba bandi bategera wa mugore w'umusamariya kazi yasanze ku iriba. Burya abanafunzi basanze ayaganira nawe, yego, kugira ngo yumve ibyo yarema amubwira, kuko hari itandukaniro hagati y'abayuda n'abasamariya. Yesu yabanje gufata umwanya wo kumuganiriza aha yazamura amarangamutima yiwe, yego, ngo begerane mu ijambo, yego, akurura amarangamutima yiwe kugeza aho uriya musamariya kazi atungeze ko mbaye numva uri umuhanuzi, ko mbaye numva amagambo uri masiya dutegereje. Ariko byahereye mu kwegera umusanga kwiriba no kumuganiriza. Nta kundi twozana abantu kuri Kristo tutabanje kumanuka ngo tubasange aho bari. Abantu bigijweyo, abantu batiyumvamo agaciro, kugira ngo tubabwire agaciro Imana yabahaye ibacungura, tugomba kubanza kumanuka tukaresha nabo cyangwa tukaba munsi yabo. Ego. Hari amagambo nigeze kumva hambere mpaye nsoma umukozi w'Imana Tib Joshua, nagaza mutegera cyane mbona afite ikanisa, yagiraga ikanisa yarashaje ry'abantu benshi ibihumbi hafi umunani. Ego. Ngo mare mbona yakoropa amatoilette yoza n'abakristu biwe. Ndabo ibi ubi bishatse kuvuga iki? Uyu mugabo si ugukabya, si ukwiyerekana. Wagira abakristu bangana kuriya wamara kwaje gukoropa, iyo ugiye mu ijambo ry'Imana ushinzwe kubagaburira. Yego. Ngo buce bambwira undi mugabo w'umupasiteri wabo yaje kumbwira ati ko ndabona nshaje, none ndebera umukristo, ndebera umupasiteri wasigara mu ikanisa. Uwa yaje kubwira akaba afite ati mu bapasiteri banje ko ndabona ko ntawe shoboye kuzasigira ikanisa. Yego. Uwo yaje kubwira nawe akaba afite umwungirije, bafite ibiro bikora n'umuryango wiwe wa pasiteri asista, birakurikirana. Aramubwira ati mbeza umwanya ngira nje kumugushakira. Yego. Ahitamo ujya mu asista wiwe. Yego. Yamubwira impamvu ngo buca, aramubwira ati zana urufunguzo rw'ibiro yawe, hanyuma ugende usubire mu ikanisa uje kumanuka wegere abakristu uzukoropa n'abandi, mbese amusubiza mu ndarazo. Ngaza uko byagenze ntiyabyumva, ariko arubaha arabikora. Yego. Inyuma y'amezi atatu ngo ubucahamagara wa mugabo arambuye ati nguyu uwo nabonye ikanisa ryiwe ryari bakristu b'ibihumbi byinshi kubera yuko yemeye guca bugufi. Wa mugabo Tib Joshua nababwiye wari gukoropa ndabitekereza uyu yakabiri kuriko guca bugufi se kandi. Ubwo bushe nisanga muri prison, mpaye nkoropa ama toilette ya prison. Yego. Kuko ntawubigukorera ntamukozi. Yego. Ndavuga ati mana birya bintu nabonye nabyumvise, nimva aha nanje nzaza nkoropa toilette mu ikanisa. Yego. Kuva mvuyemo
iyo navyutse kare ndangenda nkabikora kugira gusa ngo nige guca bugufi yuko nabonye agaciro kabyo. Yego. Ndambo Imana iravuga ngo uca bugufi Imana iramuzamura. Amen. Iyo Imana itaza guca bugufi ntibe yaradushikiriye. Natwe bari abantu bari hasi ntakunze twubashikira tutamanutse ngo duce bugufi. Yego. Abo bana nababwiye ngo nari narigije kubera imiterere yanje ubuko ndiga guca bugufi kugira ngo mbegere kandi hari be bigenda bicamo. Yego. Twarimo tuvuga magambo tumaze gusoma ni hejuru yo kwiga guca bugufi. Yego. Hejuru yo kwiga gukora ku marangamutima y'abanyentege nkeye. Hejuru yo kuhesha umuntu agaciro kugira ngo umwereke nk'ari uw'agaciro. Iyo ubikoze ugakora ku marangamutima we inyigisho ziri ijana. Inyigisho ziroroha kugira ngo umubwire. Yego. Ariko iyo mugitandukanya kiri kure biragora cyane ntakumva yuko ntiwamukuruye ntiwakuruye amarangamutima yiwe ngo akwiyumvemo. Imiryango yacu uko twavuze ari inyigisho n'imiterere na kamere yacu bituma tutabasha gukurura amarangamutima yabo twashakanye ngo mubwire ko yambaye neza aberewe ameze neza barabikunda. Yego. Kurura amarangamutima yiwe ntacyo bigutwara ubwo abikeneye yagaburire. Abana bacu mubwire yuko ari umunyabwenge abishoboye abyumva aho kumubwira ngo ntacyo uzimarira. Mubwire ko azaba umuntu ukomeye bizamura amarangamutima yiwe uzaba uri mu namwaturaho. Ego. Manuka umusange mukina umupira cyangwa indi jenosi yariyo mukinane nawe wike ureshe nawe cyangwa ube munsi yiwe. Birya ibindi bizakorwa biriya twifuza byo mu mwuka bizaza nk'uko twasomye niko Yesu yabigenjeye n'abanafunzi biwe. Yego. Yafataga igihe kirekire cyo kubana na se gusabane na se. Yego. Akajana abanyeshuri biwe kubwiriza ari kumwe nabo ariko nanone yamara akihererana nabo agatondeka kubasobanurira bakaganira bakarya bagasangira abahaye akora ku marangamutima yabo buryo. Yego. Burya bwose yazutse asanga bahunze basubiye kuroba abere ku buryo bafata injanga nyinshi yariko akora ku marangamutima ku nyungu zabo. Yego. Iyo utarakora umuntu ku nyungu ziwe nibukeya kugira ngo akumve. Utarereka umuntu ngo ari umunyagaciro nibukeya kugira ngo akwegere. Yego. Amagambo ariko arimo kandi n'ibikorwa. Abapasiteri benshi bagira ibihe byo gukorera Imana mu matorero. Yego. Ariko ntibagira ibihe n'imiryango yabo. Ntibagira ibihe byo kubana n'abana n'abadamu babo ngo biretire bagende baganire bagire ibihe byiza byo kwidagadura. Ibyo ngibyo ntitugira ibihe byo kumanuka ngo twike mu bigijwe y'umubari hasi. Yesu yaramanukaga akagenda gukiza yarogaga akaja gukiza n'ibibembe bitari byemewe ko byegerwa yuko bihumanye. Yego. Mu miryango yacu mu mibereho hari abayuda n'abasaramariya hari abatatwegera. Aho kuza tugira ngo tuvuge ngo uriya mwana yagiye mu rumogi simwegera simuvugisha yagiye mu butinganyi oya manuka umusange hariya umwegera umubwire amagambo y'amarangamutima amukurura umwereke ko ari umuntu.
cyane n'uzumwigisha zakumva cyane ariko n'umwigiza ukamugira nk'ikivumwe ntabwo ari uko Yesu yagenjije we ubwawe imbere y'uko ukizwa reba uburyo wari umeze yego twe tukiva yuvuba iyo bashatse kuduseka abantu bazavuga nguriya nk'uko aravuga ngo utarahambiza kwishura n'amadeni y'inzoga yego ariko ibyo byose wa mugabo yaratwegi yaratubwiye apuroni satani apuroni arimo abwira umukristo ibyo yakoze ibyo yacumuye aramubwira ngo ibyo uvuze n'ibikeye yego ariko uwo nguwo nkurikiye ni umunyembabazi ngo wahirwa abanyembabazi yuko bazazigirirwa amen ngo tubabarane na numvise turimo tuvuga hejuru y'imiryango yapfushije abantu kuriya twifatikanije nabo cyane ubabegereye cyangwa abaye bumva aya magambo mpo turamanuka buriya mu marangamutima yacu akamanuka ngo yegera yabo amarangamutima yabo bigatuma azamuka yego uko nguko niko bigenda Yesu yabanye n'abantu bari barigijweyo wa murwaye ku gisima cy'i Betesayida yaramusanze aramubwira ngo ntawe mfite undeba yego hari abantu batawe cyangwa se batekerezwa nko batawe yego iyo ukoreye akantu gatoya umupfakazi narabigenzuye cyangwa imfubyi yego kangana nako ukorera undi umupfakazi niwe ukumva cyane nubwo icyo kigega ciwe gikeneye amarangamutima cyane gatoya gusa ashima cyane ugatanga rukunda ayishima yego wakoze ahantu afite intege nkeye hari icyo wabashe gukora yego rero nimba dushobora kwegererana tugakururana bigatuma bifasha abantu mu buryo bw'amarangamutima yego hari abantu bazavuga ngo uyu muntu agiye gusaza ngo azasa n'umugore urya si inshusho ni ukugendana ni ugukorana basigara bahingana bagatahana inkwi n'imboga bombi yego wakwikakwaza ko umugabo kutagihari yamanutse yegereye umugore bagasa n'abarisha nicyo gihe bazavuga ngo barasa yego hari abakozi benshi iyo babana n'abashefu babo bakabaapresiya cyangwa bakabakunda azasigara avuga nkawe rero nimba umuntu yokurura amarangamutima yundi bavandimwe akabasha gusa nawe akamuhindura yego iyo wegereye imana n'imbaraga z'umwuka wera zaguhindura bingana gute inyigisho za ruguru bagumye kutubwira mu mwuka wera ngo ni inyoni ngo ni inuma ngo ni amazi inyigisho nyine zimwe z'abantu zidafatika abantu benshi babifata gutyo yego ariko uyu mwuka wera imana yaduhaye ni umuntu afite amarangamutima yego ashobora gukorwaho ashobora kubabara ashobora no kwishima yego iyo dufashe ibihe byo kubana nawe ngo tumanuke twegerane nawe dutindane nawe biraduhindura uko bariya tuvuga bafite bafite intege nke abadamu n'abana natwe ubwacu abagabo dufite intege nkeye yego twese ushobora guhindura izo ntege nke zacu gukora ku marangamutima iyo usanga umugabo aharira imyishozi yaje umunezero w'agakiza uba wakoze ku marangamutima wiwe yego
rero ni ngombwa ngo dufate ibihe n'umwuka wera no kuga dushaka Imana kugira ngo umwuka wera abashe kuduhindura. Ibi twavuze byo kumanuka byo kutishakira icyubahiro kuko ni bibiri aya magambo yose twasomye ugize ngo urebe ni ugushaka icyubahiro ni ugushaka n'inyungu z'umuntu ku giti cye. Yego. Wa mugabo umufarisayo yagiye gusenga aravuga ati njewe nza nkora ibi nzaniyiriza nza ntanga ibice bya cumi zenda ntiyari kabeje kwari ukuri. Yego. Ariko rero icyari kibimuteye kuvuga nicyo kibazo ariko yishakira ibyubahiro. Yego. Satani asanga Yesu hariya asanga Imana hejuru ya Yobu. Imana yaramubwiye ati dore umukozi wanje Yobu dore uko ameze arakiranuka. Yego. Satani ntibahakana yuko adakiranuka. Yaramubwiye ati arakubaha ariko arakiranirwa biriya bikora ibintu byinshi aho bipfira amakimbirane ava mu kwishakira inyungu ku giti cyawe kandi ava no mu kwishakira icyubahiro. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo turi umubiri umwe wa Kristo. Yego. Twese dusangiye umubiri wa Kristo, umwe afite icyo yahamagariwe afite impano yahawe. Rero ni ngombwa ngo iyo mpano ikoreshe ariko kandi wubaha n'impano z'abandi. Yego. Twari turangiza kuvuga impano ya pasiteri Kabujuju ku nzizi ngora ku bugingo. Twarimo tuvuga ngo ibihe dutindana n'Imana nibyo iba niko ibasha kuduhindura. Yego. Binyuze mu mbaraga z'umwuka wera. Yesu hariya yakuze ari umwana wa Yosefu ari umubaji. Yego. Ariko nyuma y'iminsi 40 yagiye mu butayu yagarutse yahindutse umuntu yari umuntu ari umuntu w'igitangaza aha yakora ibitangaza. Yego. Iminsi yagize y'umwiherero. Mose agenda hariya iriya minsi 40 yagize. Yego. Ngo yagarutse mu maso baye bananirwa kumureba mu maso. Abagabo ba kera bakoze nabigiragaho byinshi. Yego. Bavugaga barugagaza bakavuga bantago n'abagabo batabaga ku gatorero. Yego. Agatorero kabo kari ubutayu kari ugusoma Bibiliya. Pasiteri Muhebera ntabwo wamubonaga ku gatorero. Yego. Ni mu butayu ni ibihe byiriwe byo kwiherera. Turi mu bihe bigoye. Yego. Bidusabye kwiherera cyane. Bidusabye gufata umwuka wera gufata ibihe n'Imana umwuka wera ngo abashe guhindura amarangamutima yacu ubushake n'imitekerereze yacu idatwarwa n'ibi bihe turimo. Hazaba igihe cici akaba usanga igiti cyahindutse amababi yashize. Yego. Birasa n'icyumye ariko kandi nticyumye. Bigakomeza kuba kibisa ariko amababi yahungurutse yose. Yego. Ariko burya iyo ubona kitumye ntikiza kinakura. Yego. Ariko kandi burya kurakikura mu majepfo imizi bihaye imanuka ihaye ishaka amazi. Amazi umuhindo waza tumenye ukundi igiti gihindutse. Yego. Natwe hari igihe dukura mu buryo butagaragara. Iyo dukura mu mwuka uraduhindura abantu bakaza kubibona mu buryo bugaragara bagati uriya ni kuri ni gute yahindutse ni kuri ni gute asigaye yamera kuri. Ibintu byose bikomeye bitangaza abantu biza bikorerwa mu ibanga. Yego.
Dawudi ntabwo yagiye kurwana na Goliyati hari aho yari yaciye hariya agazaragira intama wenyine arwana n'intare n'idubu bisobanura ubwibone no kwikunda tugomba kugira ibyo bihe byo guhinduka ibihe turi kumwe n'Imana twenyine umwuka wera hayagira icyo akora muri twebwe yego imbere y'uko agira icyo akora kubituzengurutse bavandimwe ndabona amasaha yacu ashize ego ariko nakongera ngo mbabwire ngo twige kunesha za kamere zimwe zitwatojwe n'imico yacu ego kwige gukora ku marangamutima y'abanyentege nke ya kugira ngo tuyazamure tugiye bizatworohera kubabwiza ubutumwa cyane ariko natwe dufite amarangamutima y'inyentege nke menshi cyane hari abakora hano kugira ngo bamenyekane yego hari abakora bafite byindi nyungu zo ku ruhande yego kuko kumenyekana icyubahiro byonyine ni inyungu zitwara benshi rero bisabye yuko natwe ayo marangamutima yacu ahinduka cyane kandi azahinduka kubera ibihe twagiranye n'Imana ibihe by'umwiherero yego umugore n'umugabo ntibaganirira amagambo y'indani muri saba muja mu cyumba mukaganira mukabona kugaruka muri saro mwagize ibyo mupanga mwagize ibyo mukemura yego kugira ngo abana batabarogoye hari ibintu natwe tutubonera mu materaniro yego hari ibintu tutubonera aha muri iki gitaramo gusa yego hari ibintu tugomba gufata umwanya tukiherera imizi yacu ikamanuka ishorera ishaka amazi ishorera muri Kristo itagaragara amasengesho atagaragara yego ijambo ry'Imana mu buryo butagaragara wenyine wigaburira yego nagiraga ngo Imana iduheze umugisha Imana ibashe guhindura intege nke z'imico yacu tuyicike nk'uko twahoze tuganira iby'imiryango yego nabahaye urugero rw'ibyo nagendeyemo n'ibyo nagaye n'ibyo mbaye mpindura ndenda wagira ibyo wiyumvamo yego ariko ibyo ntibihagije ibihagije ni ukugira ngo mbere yo guhindura abandi tubanze duhinduke amen kandi bikorerwa mu ibanga n'umwuka wera w'Imana yego murebe intege nke za Paul za Petero n'igihe umwuka wera w'Imana wamuje n'amarangamutima yiwe yo kumanuka yo kuzamuka yarashize yego abe igikoresho cy'Imana gikomeye Imana idufashe twongere hamwe n'amateraniro n'imbuga tubamo twongere tubwire ibihe byiherereye byimbitse imizi yacu ishorere muri Kristo kuko turi mu mwanya w'iki turi mu mwanya wo gukura tumanurira imizi muri Kristo Yesu yego niko kwambara imbaraga za Kristo Yesu nitumara kuzambara imiryango yacu irazikeneye kugira ngo tubashe kuyihindura yego ubwoko bwacu burayikeneye igihugu cyacu kirayikeneye muri ibi bihe bisa gutya cyane Imana iduheze imigisha amen amen.